Reka twongere tubasuhuze nk'uko bisanzwe, abadukurikira muri hirya no hino. Tunejejwe cyane n'uburyo mukomeje kudukurikira, haba abari hano muri Afurika, abari hanze ya Afurika. Uyu munsi rero ikiganiro tugiye kuganira ni ikiganiro nk'uko bisanzwe, Ubuzima Bufite Intego. Tugiye kuganira, ariko ndagira ngo niba wumva uri hirya no hino utumva, ukunda kudukurikirana cyane, kanda like kuri iki kiganiro, ukande share kugira ngo n'abandi bumve iki kiganiro, kuko burya uko ukanze like, ugakanda like, ukanda subscribe gutyo, niko uba uhereza ikiganiro cyacu agaciro kandi ukongera umubare w'abantu bacyumva, kugira ngo buri muntu wese kibashe kumugirira akamaro. Burya ntukabone ubuzima nk'igihe, ahubwo ubuzima bubone nk'umuhamagaro. Akenshi iyo turi hano ku isi, hari abantu bumva yuko ubuzima ari enjoy, bakumva ko ari ubuzima ari ibisanzwe, bakumva ko ubuzima nta kindi kintu gisanzwe cyangwa se kidasanzwe bafite. Ariko burya muri bo bafite impano batazi neza, cyangwa se bafite impano ziri muri bo zishobora gutuma hari ibintu byinshi bishobora guhinduka, bitewe n'uko ikintu cya mbere burya umuntu aba afite ni ubuzima. Ikintu cya mbere umuntu aba afite ni uko ari muzima. Ntukabone rero ubuzima nk'igihe, ahubwo ubuzima bubone nk'intego.